Ako man, bajya bambwira ngo inani yigusuye ni wowe utaka mbere. Bigenda bite kugira ngo umusitari? Akada. Ubusitari bwawe bureshya n'indeshyo ureshya. Ntabyo busitari mujye mwemera nubwo none reka nkwereke none kugira ngo usabe muremure nawe ujye uhagarara ku ipoto kugira ngo nyine tureshye none ikibazo cyashobora cyane se nawe utashinga amavi hasi. Ndi gusaba Imana imbabazi se? Cyari gusaba imbabazi. Jya umenya yuko kiri hasi yanjye genga. Urumva? Iki ngiki se? Yesu. Ariko reka nkubaze. Indeshyo yawe, intoki zawe, ubwonko bwawe, jya utuza kuko umutwe wawe nta kamba ryakwiramo bro. None nzagwa ikamba ry'imineke. Kamba ry'imineke. None mvuge ngo iki? Mvugishwe se? Ahubwo usibye no kuvugishwa, amaherezo uravuza induru. Wako tatuma sara mwa yivuza. Nako. None burya nigega ukacakira inara wayibona. Ah ubundi ufite ikibazo. Nikarakanu gato umuntu akubaza. Ni cyo kibazo ufite? Ni ikibazo ufite ko atari kurongora. Nako nakugukirana umwana mu rugo bakira bakamubona ku babyeyi banjye. Ubundi gasaba. Ugasaba iki? Uzasa umva nkubwire ushaka gusaba uzasaba n'imbwa igufwa. Nawe uzasaba imbwa inyama. Oya navuze ngo uzasabira umukobwa inyama. Uzasabira umukobwa inyama. Ya? Umukobwa inyama? Noneho utekereza ko abakobwa bose bakora muri busheri? Noneho reka nkwereke kugira ngo ibintu byose bizacamo kandi bizanakunde, noneho kugira ngo bitajya muri nzira ndende, bitazaca muri Bibiliya cyangwa mu gitabo kirekire, boshye uri kwandika kuri registre, shaka inana ifite umudugudu apana nk'iri tafari ryawe, ubundi ubuze unkaragira inana unyereke icyerekezo cyanjye, ubundi nkwereke umwana uvuye mu ki, ntabwo mvuze ikiziba cy'inda. Oya nta kintu na kimwe. Hakuzi yuko ariyo mpamvu hari agatafari arinda amabuna ashaka kwimukira aha ngaha, ahari habe namba. Nta gatafari habe namba wajyana umwuko, nta mbere habe namba wagira ni suruduwi. Icyo ni ikibazo. Akoreka nkubwire. Ndakumva cyane. Ikibazo ufite ni iki kimwe. Ufite imyaka ingahe? Yemo teranye niyo nawe wakuriyemo. Rero tajya gusa nk'iyo tujya guhuza mu myaka yawe wakintu. Cyangwa cyangwa wongere. Oya reka nkwereke ntushaka inana. Ngapfuka hasi mbirebe niba koko wewe ibyo byemera ari kurinda ya ruharwa we kurinda ya ruharwa. Ubu kuno kugira ukundi ubona inana. Arumiwe koko. Nanjye narahumiwe. Nese ubu niba upfukamye upfukamira njyewe. Ubwo ari inana ni waza. Ntabwo ari we wakintu. Ndi gupfukamira inana kuko uri ikihungu waruntu wo kugigiramo urubyiruko ruve mu buraya ngo dushakire inana wakintu. Inana ushaka iyo gukoza iki? Yo kujya inkorera akazi mu rugo. Akazi mu rugo se ushaka umuyaya? Wagahaye umuhungu. Wowe nkaguhaye wazajya umena amasahani. Wagahaye se utari njye nkusabye akazi. Menya ko njye ndi hene comedian. Urumva? Inana ushaka ngenda zikuha ariko indeshyo ukureshya ureshya n'umunara. None wese siriye ese wakira ngo nikaraga inana muri kijya kurageza na petero ongera turebe urimo. Ibyo narimo nanivugishije none ndangaye gato nyine urabibona. Uko kuvugishwa kwawe kweri kenshi urumva kuzanatuma unsebye imbere y'inana. Wallahi do ku izina ry'Imana data nta mwana wo gukunda umwana, wallahi ndabikwemereye ko natazaguhemukira inana yanjye nawe kandi sinzagutoreza iye sinza kunyagiza nzakugamisha wakintu. Ubitangiye kare. Yesu yaravuze uti nzabakunda. Ubitangiye kare. Imana yavuze uti bareke abana bato baze bansange nanjye bazankurikira bagusange wakintu baze ngoreke inana. Wowe washatse umugore ndako nabivugiye. Ariko se uvuze utankoraho ntabwo byashoboka, ahubwo intoki zawe zamenyereye gushurashura. Ariko ubundi ukora akahe kazi? Ko gusamba neza koko kujya n'umwana mu rugo. Gusamba? Oya. Nabyumvishe. Ntabwo mpfuye. Ntabwo twe twamukajya abantu basambanya wakintu ibyaro by'abandi bo mubibariza ahandi hantu i Kigali no mu karere ka Mvuma. Kamvuma, mu karere ka Mvuma wowe. Urugambo rwawe warumariye ku icumu. Gabanya, gabanya, gabanya. 2 3 4. Gabanya, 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 gabanya. Reka tujye muri calculatrice. Ninjya muri gabanya, wowe uzateranya se? Nese nateranye urumva utari kunuma inana. Mwese nimba ngiye Ako ubundi urazikeneye cyane uzikeneye. Ah utazatuma ribe mfata ahubwo urashaka kukira mu nana kandi umwana w'umukristo agoresha kugira ngo utume babandi bakeneye kuzana inana ubundi ukerekana za zindi inana aho zibarizwa. Zibarizwa. Aho uzi ariko ubundi wagiye mu migina cyangwa ukajya muri kadirake zisanzwe ukareka ngiye gushaka kuncuruzamo, njye ubona ndi isoko. Nimba utari isoko urakavumo k'imbari. Ye intekerezo zawe nizo zituma utaha mu mikoki, nizo zituma ariko ubundi reka nkubaze, pfukama nkubaze. None ngiye kuguhamagarira inama kuzasaba iteka ryose aciramanika n'iribuye urumva ikigo gihabe namba urumva ariho oya manika ibuye noneho bagwitoza amagambo uri bumubwire, ndaje bagwitoza amagambo utamanura iryo buye. Ni Munyarwanda. No, Munyarwanda. Ni Munyarwanda. Okay, sasa rero, sibyo? Sasa rero. Sasa rero. Umva? Ibigabo ni ibiraya. Turu. Okay. Okay, turu one is me. No. Yawe ni ya kabiri. No. Sinumva uvuga n'ikinyarwanda. Uri Umunyarwanda? I'm coming from you, baby. Baby. Agatagatifu se nkako koko nurere mu muntu atavuga kubera wowe koshimana ampucyuri koshimana. Koko nyuma numva rari nk'inzu zakumana agakomana we ntabyo ku buryo nabona amafaranga numva nishimira nanjye ngahita nuba mu rugo inzu. Asubu nakubwiye ngo wowe vayo uzana ibintu. Abatanzaniya se babikora nk'abanyarwanda. Ngo iki? Ariko koko n'abakongomani bose babikora nk'abanyarwanda. Baragukubita bakazimena zose bakazimara. Amaye akira ibyo byo macaka nanjye. Sawa rero ahubwo we bangukagira ngo ego kwakira indaya mbaya.